Beauty please we, beauty please we, beauty please we. Say yes, say yes, say yes, say yes, say yes, say yes. Basohoye. Sister wanjye, koko kugira ngo mperekeze birasaba iki? Koko wambabariye, njyewe narangije kandi nabwo urarangiza. Yego, ndasoje. Wino. Nuko nari mbonye n'isaha yawe ahubwo bayibagiwe. Baba we, urakoze ni ukuri pe, urakoze cyane ni ukuri. Naho ubundi uriya Valante twariganye. Ubundi ubwo mushiki wawe ukora biti kuri Saint Valentin ntazi nyine. Ni umucuti wanjye Valante twiganye. Abahungu hafi ya bose mwiganye ndabazi. Kandi harimo n'abanerekaga. Uraza kubibona gusa biba bimeze neza cyane, ariko ndi kubona wambaye neza nka mushiki wanjye. Twajyanishije. Ariko zagutse se zisa nk'izanjye ko utazambaye? Birasa nabi. Zirasa nabi? Okay, reka twigire. Nari nambaye ejobundi. Nta kibazo, reka tugende turasanga tudasanga Kugira ngo bagize. turaterekana njye nawe. Oya, uri gashiki kanjye, ntubizi se? Umva se, ni Valante twariganye. Kanyanga nyinshi. Kanyanga ntayaba yasha, nta kanyanga mu Mutara sha, iwacu mu Mutara nta kanyanga ibaho. Ariko kanyanga ubu urarongoye uze museribateri. Nabasize nyine. Ninde ari igifunguzo? Ariko gusigira igifunguzo. Yaba ari nyine siga umuwa mu ntege nawe nzakigusiga. Oya, ntabwo ari umuzamu sha, nta n'umuzamu uzashaka. Okay, twihute, biragenda gute rero? Uragenda gute? Urabizi wenyine, umugeni araza, namara kuza ngomba kurongora kamena. Nese warongoye? Ndamurongora ariko Oya. by'intangarugero. Mbese uraterura? Oya, nterura. Nzi ko ari uguterura Uramurongora. gusa tukazasaba nyuma. Uri ikigoryi ni ukuryama. Nanjye kanyanga. Oya, nta kanyanga iwacu mu Mutara, ndakakoroga niko se. Mwagize neza kumperekeza, ni byiza. Ariko rero amasaha atubwiye arimo aragenda. Aragenda se, ntabwo ari ikibazo. Niya ndirimbo mwajya muririmba iwanyu mu Mutara sha, burya baramujanye, baramujanye, ndamujanye, mara Indabo mara mutegure nazo. Ndamujanye. Harimo n'imbuto, harimo n'iki. Niko se, muzarongora ryari kweli? Oya, tubwire hajya Ibintu tubwire. by'ibiwerewere, muzarongora ryari? Iwanyu nta nka mugira. Kandi nyamara agiye kuza. Ngo kigusigire. Umva we, umva. Jya ngusigiye Umva, umva, muvane. Burya bareka kukoroga ikoti ryawe, niko ngusigiye ifunguro. Kandi nyamara dusaba Ayiwe. tubwire. Uzaca inyuma, uzaca inyuma sha. Tujye kubigenza gute? Tujye kubigenza gute? Shyiramo ariko reka maze mwe. Banza unyweho. Ntawe utanga inzoga atasogongeye. Fungura di, reka parafungure. Baramujanye, ndamujanye, niko se muri ibigoryi abantu batazarongora. Kunywa. None se oya ta, kandi muri bicucu twari kwifungura amaze kuhagera. Oya, ntabwo ushobora gutanga icyo nasogongeye. Akinywereye mbere. Sanze bamuroze. Ahubwo yantimbiye. Ishyiremo. Umugongo uri kundya. Ifunge. None se wibutse ntuza wibutse impeta? Ni umubingwa abanje kukanywa. Wibutse n'impeta? Impeta irahari, none se impeta yabura? Niko gira de, mufunge neza ataza kumenya ko nasomyeho. Oyafunga neza. Kandi arazana bene wabo. Azana nande se? Bene wabo se nta kazi ke. Nuko mubaye Bene wabo turabaha. mumeze nka za mpyisi. Umva kanyo. Bameze nka za mpyisi Bene wabo z'umukara. turabaha ibisigaye. Kandi ubundi n'uyu nguyu asa n'impyisi y'umukara, niba yayoze, niba Umva kanyo, atakarabye. umva kanyo. Ni ukubona ibikoti gusa. Pare pare pare, umva we. Ha, message ndayibonye ko hari umuntu Message yaje? Ari bugufi? Bageze hano ku irembo. Umva rero nkubwire. Ndabyumva. Urabyumva neza? Nawe urumva? Ndabyumva. Ni mwana kudahanagura wowe. Turaguhanagura. Umunsi n'uwawe. Aya sha ni akanyanga. Urasara biki wagira ngo Iwacu Mutara ni akanyanga. Ntacyo. Mbabwire. Uyu munsi ni wa Saint Valentine. Saint Valentine. Ni ukuvuga ngo rero uyu munsi ni ukuvuga ngo uyu mugeni bishobora kuba umutwara. Ndamutwara ya mwana we. N'umugongo uri kundya ni mama. Ahubwo yatinze. Ibi bintu biri kundya. Avura umugongo. Ngo muki? Avura umugongo. Cyane. Mpaye nka. Uzi ibiciro ndi mfite hano byatari. None rero abandi bana Saint Valentin yabyaza umusaruro. Niba agiye kuza rero n'inkorora mukoma amashyi, n'imboroga mukoma amashyi, nimubyigane mubigerageze, n'indamukasuze mukoma amashyi. Ako kanya reka tube tugiye gatoya tubibuze tujye kwihisha muri zino ntebe sinazibona. Ariko twajyanishije. Nishe inkweto kandi nawe uba wambaye rya kote, uba wambaye rya kote, nawe uranzengereza. Kuba wambaye rya kote. Cyane akora usiko none. Noneho bidiwe ariko turacaranda ngo za brochette. Nawe ngira ikibazo, ufite ikihe kibazo? Ariko usubira biri mu birori. Uyu mutipe rwose twariganye. Ko batari se no gucuranga ahantu bari buberekeze. Ngo banamutungure we. Sinabwo biratangira se. Nta n'abantu bahari. Byagenze gutera. Ahantu habereye ikirori hakaba. Abavandimwe banyu ntabwo baratangira ra. Isura hari n'umuntu n'umwe uhari. Reka turebe ko byagenze. Baramujanye, baramujanye, baramujanye. Habaye iki? Baramujanye. Oya we, oya. Baramujanye. Oya. Minute please. Yes. Minute please. Minute please away. Minute please away. Minute please away. Say yes. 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 Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we. Yeah. Nyaruguru we. Yeah. Nyaruguru we. Yeah. Kanyombya Kabarongo uyu mwana w'inyaruguru. Nyaruguru iriya yariya ba. Yariya ba. Naba. Yeah. Nyaruguru we. Reka rero umuhango wacu ukomeze. Arakoze umukobwa wacu rwose kuvuga ngo yes kuri Kanyombya kuri uyu munsi mukuru wa Saint Valentin. Kanyombya rero akaba agiye kumuha ururabo rwiza cyane, rwiza cyane, akadusobanurira namuhobe numva amabere, ururabo rutukura. Rumuha urwo rurabo rero. Namuhobe numva amabere. Rimwe rimwe atuza. Iri bere rimwe rye. Rimwe rya kabiri. Rizosa umwana wanjye wa mbere w'umuhungu. Ni w'umukobwa. Witwa Mahumbezi. Nawe umukobwa zitwa nde? Umukobwa ntabwo yari yavuga. Hari undi mukobwa uzavuka. Honorina, ni Honorina. Okay. Akirururabo rwa Sarite. Kasongo ye, mwana Kasongo mwana ye, lunari ye, Nyaruguru, Nyaruguru, Nyaruguru we, Nyaruguru we, Nyaruguru yari yabarinda, yari yabarinda, nabarinda we, Nyaruguru we. Kanyombya rero agiye guha impano umukobwa we w'inyaruguru. Ikibazo ni uko ndeba impano agenda abanza uza hanyuma abanza ugasomaho, arayimuhaye akaba aranyweye, ariko ntabwo arizo mpano zonyine amufitiye. Uyu munsi wa Saint Valentin reka bagufashe, yamugeneye ururabo mumuhe ururabo yamugeneye kuri uyu munsi. Kanyobya kandi dufashe nyine urwo rurabyo rwiza cyane wo kuri Saint Valentin, utubwire impamvu wazanye izo ndabo z'icyatsi. Aya ni amabere Aya ni yawe. amabere, Amabere yawe iry'ikumoso n'iry'iburyo. Amabere ye Azonsa abana bacu tuzabyara babiri, hungu na kobwa. Azabyare hungu na kobwa, kandi ubwo ari wowe rwose urumva ntabwo ari zonyine, yamuzaniye n'isaha nziza cyane. Kanyobya, isaha yikuye ahagana he? Isaha nayiguze kwa Trump. From Trump, from USA, isaha nziza cyane. United States of America. Ntabwo ari yo yonyine. Hari imodoka rero izadutwara. Aha, ngo hari n'imodoka yamugeneye. Ahubwo ntabwo bigeze, ndakurongora muri iyo modoka. Imodoka yamugeneye. Imodoka nziza nabaye kwa Trump naho. Ndakurongora muri iyo modoka. Bare naguhereze ko ntagite yampaye nka Kanyombya. Hari aho uza kubikorera wihangane. Amuhe na ko ntagite y'imodoka.